Nje kureba Mutesi n'umwana wanjye, wenda ndebe uko yaba angana. Mutesi ni iki? N'umwana wanjye. Genda, mva iruhande. Umva ma, Genda, genda. Umva nyine. Nawe. Mbwire ma, n'ubu urwaye, basi reka. Ndakubwiye ngo iroreke, irorerere. Oya. Ndirwaza, genda. Nyine umva nkubwire. Nkuko abantu b'intangaha noneho basigaye bambona nguriya mukobwa, nguriya mugore, nako ngo umugabo we ngo asigaye ngo amukushe igisuko kimwe ashyiraho ikindi, nkumva hari Se baba barebye? None Ariko ntabwo bazura. Bagufite Ariko nicyo gihe babyumva kubera yuko sha. hari igihe kinini bigeze kumara bakuvuga. Yego sha. Warabaye iciro ry'umugani, rero n'ibihe byiza bagomba kubibona kandi bakabibona nabo bahari. Oh. None se mbwira ngo bimeze bite hariya, ko numvaga mu rugo? Sha, Bizi, rero bizi, ikibazo bizi, cy'abizi sinjya nemera amakuru ambwira nyine. Urabona ari igihe ajya ambeshya, buriya akambeshya nka kuriya nka Keri, akambwira nkumva nkusi ko nka Keri ngo twari turi kumwe, akaba nkatsitaye ngo akaba akutse iryinyo, kumbe ishamusi zayo ari inyuma y'inzu nyine. Rero ntabwo ndi sure, ariko yambwiye ko mama nyine arwaye, ndamugatandaza kuba mboneka, ariko buriya mu kanya bikunze. Uraza kujya. Wamuroshye se nkajya Oya, guseroma? Ese ubu nakwanga kujya kureba amabukwe? Hari umugore yaraye epfo wambwiye ngo iyo yibeshye akajya iwabo, umugore aramubwira ngo niwibeshye ukarara Ese uhite urarara? ugumayo. Aya, reka, ntabwo warara, mbabara, ntise ubu nakwiraza. Reka nkubwire ishuri, akuzi kurara muri iyi nzu wenyine. Mike, Mari, ndakwibuka ukuntu udukobwa tw'inaha twese twari twaragusariye ngo uri enjeniyeri, none Ko dore ndacyari. uragarutse, noneho uje kubasaza. Ayo ntabwo. Basaza abandi kuko abenshi bashatse. Ese ko niba ukeba kuva mu cyaro mwihutira gushaka? Reka, gushaka biraryoha. Ubu nanjye ndi umugore, Madamu Claude. Oya se. Ubu nawe uri umugore, niyo mpamvu udasa n'abagore. Abagore basaba te? Hmm? Basaba ate? Bangana Abagore uko bakenyeye ibitenge. Ntabwo umugabo wanjye akunda abagore banini, yarambujije ngo nimbyibuha azanyica. Makuru se makuru? Ni meza. Ariko uracyari agasazi nubwo uri umugore. Utangiye gutuka Madamu Claude. Sorry. Nahemva kimwe gwa cya cyiciro kimwe n'amagati maho vayo ziriya nsinga wazishize, ariko wara. Ntabwo ushobora dukoresha cyo kora, duhembaga neza, si ubwo wagarutse ukaduha akazi. Nakora iki nako singa y'amapoto, singa y'insinga. Ukajya ureba kashipa zarapfuye kwa Tereza ntigikora. Ariko ibindi abandi babijejwe bazagenda bibakorere, ariko njye naje kubara musayega, ntabwo twabanye nawe. Waje kuturamutsa uvuye se no kwa sheri wawe, nako yahinduye urugo, ubu yarashatse, ni umugore, afite umugabo sha, afite umugabo mwiza. Rugamba uramuzi? Nuko nawe uzi, yari yaragiye mu gisirikare. Rugamba niwe mugabo we, wa musore muremure mwiza, afite umwana mwiza w'umuhungu. Ego mana, amateka arahindutse. Uwo mwana se ko niba ari byiza, ndabyishimiye nubwo nyine. Umugore n'umugabo n'umwana, ariko natwe mu mudugudu twirirwa twibaza, umwana agize imyaka 4 ntibabyara undi, nimba Rugamba atazi gutera inda, nimba Mutesi yaramwimye ibintu. Umwana Yagize imyaka 4 ni iki se? Ntabwo se uri kuvuga uri kumwe na Kera gupfumbata, basi ntabwo ndara ndataha. Uzi ukuntu biba bimeze se, ni abasirikare babiri bari mu nzu imwe. Neza. Nta n'umwe wahoze undi. Ntujye kumva nyine. Reka, urumva. Hindukira undebe ma, nawe ngo hindukira undebe. Ni ukuvuga ngo wowe ni wo mutima w'uru rugo nyine, niyo udahari, niyo byaba ari iminota 10, icyo nzi twese turahungabana. Buriya niyo mpamvu ubona niyo ugiye nyine, ni uko nanjye ntaba nka Keri. Ubu se mpfuye? Ujya niba hari umuntu nzi neza utarigeze ujyana gahunda n'urupfu, ni wowe. Tuzabanza dusaze sheri, tubyara Aho abana. kujya wibuka ko Tugira urupfu abuzukuru. rwakwanze. Ntukanyutse biriya bihe biragatsinda. Oya, ibihe bibi iyo byarangiye tubikoresha nk'urwibutso bw'ibintu byiza Imana iba yaradukoreye. Ntabwo wari gupfa Imana, Ariko uba mpunzi. Imana ntabwo ari kukurekura. Arumva uburyohe bw'urugo, umugabo, umwana, mana we, warakoze ko napfuye mana. Ariko reba umusore wacu wari kuba ujyanye nawe. Buriya niyo mpamvu ujya ubona mureba amarira agashoka rimwe na rimwe, njya byibuka ubwoba bukanitaho mana. Chéri, warakoze nawe kuhaba pe. Ute? Hari najyaga mbikubwira mbere ukagira ngo ni amagambo y'abasore bari kureshya inkumi, ariko mutima ndagukunda ku rwego mba numva nta kintu na kimwe icyo ari cyo cyose gishobora kuntandukanya nawe. Ushaka ko ndira kuri aya masaha ubwiso bwanjye buto buto? Nyine ibintu ndi kukubwira niko bimeze, sibyo? Ntabwo mba nshaka ko hari ikintu icyo ari cyo cyose cyantandukanye nawe. Chéri, ndabizi kandi ubona yabera umutangabuhamya kuko Umwana we afite imyaka 4, ni umwana w'umuhungu mwiza, ariko Rugamba gutera indi nda byaramunaniye. Ati none se tugende ujya kunsura iwanjye uharebe. Harya nari namuwe mwaka? 2021, n'ubundi still imyaka 4 irashize. Mayi, ni iki? Ntacyo. Uvuga ngo wenda iyo mbimenya nkamushaka. Ntacyo. Oya, ntabwo mbyicuza, ariko reka tubure ntitwabanye nabi. Buriya yiga nawe wavamo akagore keza, ariko Ngende umugore. wandusha Ngende amagambo. umugore kukurusha umugore mwiza nugira amagambo. Ubundi se wankuranye na Mutesi? Rega ni umugore, urumva se ufite ibintu biri byiza. Mutesi ni tuberekeye umugore. Ibindi bindi namusuye, nabonye ari umumama mwiza. Wamubonye? Ntabwo yayambwiye ko yarabyaye. Yarabyaye, afite umwana w'imyaka 4, ariko ikibazo ntabwo uwo mwana azi nyine, ntabwo tuzi papa we. Utabagira Adafite ngo umugabo se? Ntabwo ari uwa Rugamba. Rugamba yari yaragiye mu gisirikare, ariko Rugamba yarebye uburushyi nyina yaramukubitaga. Ninde yakubita undi? Nyina wa Mutesi, Nyirangare wa mukecuru. Ariko uriya yaba nyokobukwe ari kuburushyi. Nyirangare ararwana, ngwino aratukana. Yarambwiye nkiri umukobwa ngo mva ngo nibagupenarikamo ngo urushyametse ngo nawe ngo uzaba uriba. Isyametse n'ibiti. Nyine ni umwana wabyaye utagira papa utazi. Niwe bamwita? Urusyametse kubera uhora ugihetse, nako uhora umuhetse uwo mwana kugira ukore imirimo, nta muntu wabona umugufasha. Gutinika nimba no gutunika nimba. Ntabwo byo gutunika mbizi, n'ibyo bakecuru wenda ni ugushyiramo inda, ndabizi. Ese ntabwo muzi papa w'uwo mwana? Mu izina ry'Imana, do tuba tuvuga se nturiya musaza, ariko si uriya musaza se, ariko njyewe navuze ni uriya mwana ni uwabizi bizi si uzi ko ameze nk'utuzuye yamutera inda bigakunda. Mbereye papa, mbera mama, mbera umugabo mwiza, mbera papa w'umwana mwiza. Njye ntabwo ndi papa w'umwana wawe, uriya mwana ni uwanjye. Icyo kintu ntukanakibeshye, kuko uriya mwana arimo hano mu mutima wawe. Ariko n'ubundi nibwo ngenda mbimenya, umubyeyi kuba umubyeyi ni ukurera no kugira urukundo. Ubu rero uri papa we mu isi no mu ijuru. Niba sinigeze kukubwira ngo nta kintu na kimwe cyatuma negura imbunda ngo nsubire, ariko umuntu uwo ari we wese wakora kuri uriya mwana, aho kugira ngo muntware yabanza gukuraho iri josi, kuko uriya mwana ni ubuzima bwanjye, mba numva ntibishoboka. Oya, oya. Kuri uwo mwana ni uwawe nk'uko nanjye ndi uwawe. Ibyo ni uko nabitekereza nk'ibyo n'ubundi ibitekerezo byageze bite? Oya, ni kwa kundi umuntu agira ubwoba bwo ku kintu kibi gishoboka. Ntabwo bishoboka, chéri. Aha. Twese turi abawe akaramata, chéri. Rero nubwo mama atankunda ubizi, aba nshondashonda dushondana tugira ute, ariko ngiye kujya kumureba mu kanya, ngiye kugutegurira ibyawe n'uriya musore wawe, ariko ndabanguka n'ubundi ndagerageza. Nturare, mbabarire. Oya. Nturare we. Oya. Chéri, Nta ngwino tujyane kwanza mu gikoni unganirize. Ushaka ko ngutekera? Oya. Wakira Oya. intoki. Oya. Ntabwo tuzi papa we pe, ariko Rugamba we ntabwo byashoboka. Maze Rugamba yananiwe no kumutera inda ngo araba papa we, ngo araba papa w'umwana. Wumva se? Maba amakuru mpera. Amakuru zaje gutara amakuru. Oya, naje kubasura, ndagera kuri gasantere. Mwapi, tugende iwanjye, ariko usuze n'umugabo wanjye Korode. Tujye kudusura. Korode yageze wa mutipe w'inzobe yo W'igituku cyiza kibereye amaso kimeze gutya. Ushaka umusore Amatama. w'igikara ko umuntu nawe uri inzobe. Nashaka inzobe kubera ko nitubyara tuzabyara umwana w'inzobe ufite n'amarende. Bayike tugiye kwibyarira urawe, mwese uba ntabwo urashaka ubundi. Abajya Kigali ntabwo dupfa gushaka uko tubonye. Ngo muba muri n'abasambanyi karundura, twigendere. Jewe ntabwo ndi umusambanyi, ariko urabizi n'igihe nahoze ahama bizi ibyo. Gusa uri imanzi. Hmm? Uri imanzi. Ndi imanzi. Ah. Ubuze umusambanyi ni umuntu wenda afite nk'abakobwa batatu ku munsi, bane. Ngo ya uze. Aho Koko Rode twabanye ngo ari imanzi, nanjye ndisugi nyine. Mu Kigali muba muri indaya, ubu mukobwa azi Ubu wari kugusura. isugi wowe? N'ishashi y'umweru igipfundikiyeho, ni ukuri wimenesha amabanga y'urugo. Ngwino tugende ku gasantire, tugende tujyane n'iwacu. Ngwino Mayike, ngwino udasubira mu rugo rw'abandi. Nkasubira kwa Mutesi, nkabanza nkakanamubaza. Oya. Si umbweze ngo uvuyeyo? Nasubira hakaba nibagiriwe. N'ubundi nanjye nari ngiye kubwo tugenda ujyeyo nikomereze, uzansura, sibyo? Se nimugoroba ntibikunda. Ariko se kutari imanzi uragenda mu ngo z'abandi ari ibibazo. Tuzane ntujyane. Ariko wowe ahantu hose uba uzenguruka uzenguruka. Ehe, ubu uratangiye, uratangiye. Nanjye Ahangaha iki? Ahangaha si kwa mushiki wanjye. Kwa mushiki Kuhaza wawe cyangwa kwa mukuru simbyemerewe. wanjye? Ni kwa mushiki wanjye. Kwa mukuru wanjye. Kwa mushiki wanjye. Kwa mukuru wanjye. Ah, nimba ari nibyo aho ku bundi wowe Kandi mbabona uzavamo n'igisambo. None niba ari kwa mushiki wawe, ni ukwirirwa uzenguruka ukatakata, uzarekera kujya mu ngo za rubanda ryari wowe? Rero uranancanga, umuntu afite umugore, ubundi aya masaha ari kujya hehe? Kuki utari kumwe n'umugore wawe? Ah, None wowe uri gukora iki hano ubu rero? Bagukubise. Indi nkubita. Yego ibi. Indi nkubita. Mahoro, reba ukuntu Indi uri nkubita. kureba ye bagikubise. Ntabwo ndi wowe sha. Yewe. Ntabwo ndi wowe. Bagikubise we. Ese sinakubwiraga? Ubundi uriya muntu bari bubane najya mukubita ni njye njyenyine. Nibijya bigera kuri iriya case y'uriya mugore, ujye witonda ntazaguhinira hariya munsi mu rutoki. Yewe, ariko nawe rwose narushobotse. Wowe wari ufite fofo wa naramukurekeye, urangije uragenda no kuri Mahoro wanjye uramutwara. Genda umutware. None se Genda mutware umutware. umuvane iwanyu? Genda umutware. Mbese wagiye reka ukamwirukana? reka kugira. Genda umutware. Genda nyine umwirukane, hanyuma ahita aza mu rugo. Rero ntabwo mushaka guserera nawe, sibyo? Nibizajya bigera kuri Mahoro ujye uceceka. Niba umushaka uzaze umutware rwose, ndamuguhaye. None se nawe ntabwo umushaka? Uzaze umutware, ndamuguhaye. Umugore wawe uramumaye? Tugende umutware, ariko amagambo ujye Erega n'ubu narayibonaga. Uri kureba nk'umuntu rwose bakubise. Wabonaga iki? Narayibona ko bazajya bagukubita. Ubundi umuntu wari bushobokane ni fofo. Wahise se nkagukubita ahubwo ari wowe, noneho nkakujugunya hariya mu rutoki bikagira inzira. Urongera kunkoraho bituma mugara mushiki wanjye ibintu ari bugukorere. Mushiki wawe. Ehehe. Nkugiriye inama. Mushiki wawe ubona Metero. yankoraho iki? Metero. Mushiki wawe ubona yankoraho iki? Mushiki wawe, eh? Mushiki wanjye, mushiki wanjye, reka muhamagara ahubwo. Ese ubundi ko Tanzania ibyo namutumye mute? Rero bizi. Yewe. Twumvikane, sibyo? Bizi, twumvikane, bibe ubwa mbere n'ubwa nyuma nongeye kumva umvuga na kiriya kimara. Niba umushaka uzaze umutware, urabyumva neza? Ntekereza ko iyi migambi nawe ubifitemo uruhare. Iyihe migambi? Kugira ngo aze kunyizirikaho, nawe ubifitemo uruhare. Akwizirikaho iki ko nawe wamushakaga? Kubera icyo yahise umushakaza? Mwanga kwizirikaho, nawe waramushakaga. Ahubwo guma hamwe bagukubite. Abantu bose muri karitsiye barabizi ko basigaye bagukubita, niyo mpamvu usigaye ugenda wirakaza, unyura ku bantu utanabasuhuza. Bajya bagukubita. Ngo urataha ngo ukigera Kandi mu ahubwo rugo. ubu nagusekura wowe. Hmm? Ubu nagusekura wowe. Oya. Wowe nahita ngusekura bi. Ngaho reka tubireke. Bi nahita Oya, reka ngusekura. tubireke basi, ntabwo nongera kubivuga. Ariko nyine reka tuganire akantu. Wesire wese. Nkinyingiza akantu k'amatsiko, ko twirirwana, buriya amafaranga yo guhahira Amahoro yakurahe? Njyewe mbona rwose aburara akanabwirirwa. Ndetse turirirwana, njyewe amahirwe ngira iyo ngeze mu rugo nsanga mama yatetse. Njye nirwana nawe, ngenda nyonga. Turirirwana. Ah, igare se ntibaryibye? Ariko ntugashinyagure. Turirirwana buri munsi, buri munsi tuba turi kumwe. Wataha reka umugore agukubite. Ubu abandi ngo abagabo iyo batashye ngo batahana ngo udufaranga, ngo baguze ngo udufu, ngo tw'udukoma, ngo n'ibiki. Wowe ko Icyo nicyo kintu kigiye gutuma ngukubita noneho ahubwo rero. None se kubera iki? Nanga amagambo yawe, hakuba umuntu w'umugabo agira amagambo. None Noneho niba n'iryo gare bararyibye, ubu ngubu urusisiro rwose ni ukwirirwa wayabona megafone. Nese ngiye ko nabyumvisha bari kubivuga ngo ngasigaye agukubita. Eh? Nabyumvisha. Ngo uri umukene we, ngo nta kintu na kimwe ugira. Wambeshyire ubyumvishe, ntabwo ushobora, wabyumvishe ntabwo ushobora kubiceceka cyangwa ukaza ukabimbaza. Harya nabivuze. Aho icyuheri ikigoryi. Ntabwo nari nzi ko nabivuze, numvaga ndi kubitekereza, ariko nimba nabivuze basi mbabarire, sibyo? Ubu rero ubona umuntu akwihorera, hari uwo uzavuga uyu munwa wawe agahita awurebesha inyuma. Yewe, ntabwo bizaba byoroshye. None se umva rero nkubwire, sibyo? Nanjye nishakire ifoto, yego. Ngwino nguhe amahoro. Huh? Ngwino nguhe amahoro. Kandi mahoro. Si umushaka, ngwino nguhe. Waramuteye inda. Ariko iriya nda si iyawe. Njyewe? Iriya nda si iyawe bi. Njye se turabana? Iriya nda si iyawe, si mwabigambanye? Njye turabana? Si mwabigambanye? Eh, Ni gute ngiye mbyuka mu gitondo ngasanga umuntu turi kumwe tutigeze? Nyine ahubwo gute wowe ufata ukarara n'umukobwa uzi ko utamushatse? Uri ikiraya, reba ukuntu kiri kureba. Oh, iki Kandi binda. Yemwe kwa Nyirangara. Ampaye nziza. Ndeba yahororotse. Yewe. Sindahana n'umuntu haba. Yewe ma. Yewe ra. Ngo mara igihe basarananyitaba. Nyiranga. Ngare. Ampaye nka rero. Ngare. Uraho wawe. Komera. Ni kamara ukuramutse. Kurwaranya n'umushiha. Umeze ute se? Nyiranga. Impore, impore. Yewe. Ngare. Mbese kwara. Yewe. Wararembye wakanyaguye. Niko. Yewe nari nkuzaniye n'agasukari. Barambwiye ngo wararembye. Yewe. Nari nkuzaniye agasukari. Dore madamu we wanjye yarambwiye ngo wararembye, mbura ukuntu nza kukureba. Ariko aho mbitekerereje ndavuga nti reka nyaruke ndebe Nyirangare mushyire n'agasukari abashe kunywa. None wafashwe ute? Aho ntizaba ari izabukuru? Yewe. Ntabyo bwira. Ariko se urwaranye n'umujinya? Ihangane uzakira. Kandi nunapfa nusanga nta bandi bari uzigarukire. Umuntu ari agusure koko umubwire nabi. Ngare. Ngarera. Ariko se wambaza iki, wambaza? Wafashwe ute? Cyumbaza n'ibiki? Wagiye kwa muganga se? Naho nagiye. Ngaho. Nta mujyanama w'ubuzima uri hano se? Kandi najyaga ngira inimero ye. Oya, uzi n'ikindi? Ndaza kubwira umugore ajya kumukubwira ko yarembye, azaza kuzana imiti abanza anagupime. Wasanga ari ya malariya y'ubu. Ariko numvaga bavuga ngo hari ikintu ngo cyakugatuye. None se ko nari ndihomereze mu bwatsi. Ikintu kiraza. Kiniga umutima, gifata imbavu. Ngo ukeka ko ari igihembe. Dore kiri n'isukari uze kugira igikapu umugore azaza kugitwara. Ntabwo nakwirirwa mbikuramo. Nuko ubu urarembye. Nyegekeraho kiriraho kwa hamwe nyahunda kotera akazuba. Oya nakagushyize imbere hatagira ikindi kibaho. Nakagushyize imbere. Kari heheze. Dore ngaka. Mazi urwara imukira. Akira mubyeyi. Ngare berega burya na kera naragukundaga. Shiraho bandi ibyo ngibyo aho ngaho. Soheka hamutse yakakashabazi. Ndore ngaho. Nkuzaniyemo agasukari. Cyangwa nawe uzanyemo ibingutura. Oya narabiretse. Sohekamo cyane ushyiraho akakashabazi. Nasohetsemo nashyizemo. Ariko rero uzakira humura. Impore. Reka rero nibosanye mbwira bimuhira nabo barebe icyo bakora, yenda baraza kukureba nimugoroba. Ukomere kandi. Yewe. Genda nawe. Nzagaruka. Nga. Ariko se wagiye. Nzagaruka. Ntabwo ugafata ibyo uzajya ukabisubiza. Yego ko. Cyane ukazana ubugambo nk'ubw'inyenyenye, amagara arimo arancika, nawe ukajya kuzana, ukazana amagara. Biriwe neza. Biriwe. Zeta wa mugabo. Amahoro ni amahoro. Namwe se? Amahoro. Yego. Banyita Mike. Nari nje kureba Mutesi. Uje kureba Mutesi? Yego. Waba uri nde se? Oya, nakwibwiye, banyita Mike. Oya, izina ruriya ntabwo yari rihagije, uretse ko na Mike atari izina. Ntuze nawe ko mbona uri umujene, uracyagenda kumwe bya kera. Aya nta mpamvu, buriya umuntu avuga iryo zina, buriya ntabwo ari ryo witwaga, niryo bakubatije. Ariko buriya iryo zina umuntu yitwa aba ari izina rye. Bite se Mutesi, wamushakiraga iki? Iya, ni amahoro, ni amahoro. Ni amahoro? Yego. Ntabwo yari ahari rero. Hari ahantu yari anyarukiye gato. Ese namwe ni umutware wiwe? Ndi umugabo wa Mutesi. Si amahirwe ndahagusanze. Mwaba muziranye se? Yewe Mutesi turazanye, twamaranye igihe kinini, tuzanyemo byinshi. Ahubwo naje kureba Mutesi n'umwana wanjye, wenda ndebe uko yaba angana. Mutesi ni iki? N'umwana wanjye. Wowe mwana wawe? Mu Kinyarwanda Mutesi ni umwana wanjye. Umwana afite n'uwanjye. Ahubwo yaba hari we ngo murebe cyangwa se bajya. Umwana Mutesi yabyaye n'uwawe? Yego. Uri se uriya mwana? Yego. Abagahe? Ndi Kigali, nabwo ninje ngo bareba ngo majyane i Kigali, bave ngaha, bave muri ibintu byo gutungwa n'amasuka n'amavumbi, bajyane i Kigali. Ikibazo si amasuka n'ivumbi, wa musore. Ayo tata. Yega gusaza nabi, mfuye nabi. Ayo mfuye nanduranya we. Ayo tata. Ma. Yesu we. Telefone yanjye nyisize mu rugo ngo mpamagare. Nzi uko bizaba bimbwiye nkagira ngo ni bya bindi bye byo gukabya. Yo! Imparema. Nese uri kubabara gutya. Kabisa, girayo. Girayo. Girayo nzirwaza, girayo. Uriya muhamba aje kuguhuruza nawe nabe muto. Igira henga kabisa. Henga. Simaretse nkagufa. Henga girayo, henga. None se waretse nkagutwara kwa muganga? Urwara se uzanye iki? Waretse nkakwambika nyine ko bakubwiye ko urwaye uzanye iki? Mfite amafaranga ntacyo, ndahamagara umugabo kuri fone make nyenyereze. Barahiriba uraza witabika amaguru nk'imbwa, nta n'agatoki nta n'ikigo ngo wararebye, nararembye nyine. Jya henga henga mbese, genda igirayo, jya mu rwawe, genda genda genda, ninapfa ntuzaze kumva, genda mva iruhande. Umva ma, genda genda, nyine ubwire ma n'ubu urwaye basi reka ndakubwiye ngo iroreke irorere ndirwaza, genda nyine umva nkubwire. Habwa ikibazo, imyaka ishize ukaba urimo kuza wiyitirira umwana wanjye, iyi myaka yose wari uri he? Okay, rero wowe byaba byiza uvuze ukagusha. Nizere ko kubanza kwikaraga gutyo ntabwo ari ngombwa. Uko ugaragara nizere ko usobanutse. Niyo mpamvu neza nakubwiye Mutesi umwana afite n'uwanjye. Ubagahe nyine kuki utaje ngo umufate icyo gihe, imyaka yose ishize wari uri he? Nahize nk'amahane ariko ndikubwira ukuri. Noneho nshobora kuba nitonze ugatekereza yuko nta kindi kintu nakora. Ndikubaza imyaka yose ishize wari uri he? Ndi gushaka amafaranga n'imibereho Kigali. None se ukuntu umwana angana ubu ngubu nibwo wibutse yuko waroje kureba umwana wawe cyangwa ari ahantu wasize utenda? Ntabyo narinzi. Ntabyo wari uzi. Noneho reka nkubwize ukuri, ntaragira ikindi kintu kibi nkora, mbabarira umvire hano. Mbabarira umvire mu rugo akagabo. Ni ibintu byumvikana. Kuba nshaka umwana wanjye ni amaraso yanjye. Bamubwire. Eh? Bamubwire. Yabanza ishimire hasi, ntabwo. Babara uze hano. Eh, kare igishusho mfite ni isura yawe. Niba wumva yuko uriya mwana wari uwawe, niba wumva uri umugabo. Banza ushire intebe hasi tuganire nk'abantu b'abagabo. Uriya mwana nawe, tureke umwana utenda Mutesi, bigenze bite? Wamufashe ku ngufu? Ntabwo namufashe ku ngufu. Mutesi Wakoze twabaye iki? inshuti nk'abandi basore bose n'inkumi, tugera ku ngingo yo kubyara umwana. Wakundanye na Mutesi bigera aho umutera inda. Dore ntabwo ndakubwiye ngo iruhande, iruhande, ntabwo ndwaye, iruhande. Ayiwe. Yu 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 yu. Reka mufatire Yu. basi. Hega bisi, umwana wanjye ari hehe? Umwana wanjye ari hehe? Kama Bizi nari Bizi mugutumiye, nari mugutumiye nuzi. Muzane, muzane, zana bisi. Reka banze ajya kukuzanira ubushera basi ugotomere. Zanira bisi wa mukobwa we, ntungoreho. Sema nagutwaye iki koko ku buryo unarwaye koko? Yakubwiye ngo ninapfa ntuzagera hose inyuma. Ma basi reka mbe nkufashe ubanze. Ariko- Nahise mutuma n'umujyanama w'ubuzima bazana ambulance tugutware kwa N'iki wenda muganga. ni namwe mubyohereza, ndekura. Biza ari hehe? Ma mama koko ubu unarwaye, basangane bizi akuzanire ubushera nari mugutumiye. Ariko nakwiyamye kunkoraho wa mukobwa we. Nese uri kubabara he mango? Ariko se urambaza iki rwose Mutesi, ko wagiye mu rwawe, ko wageze Imana bakakwangura bakagukura wandetse wa mukobwa we, icyo ushakaho ni Ese kuba naragiye mu rwanjye ntabwo ukiri mama wanjye? Ko naherutse ugenda se wigeze ugaruka ahangaha? Ubu ugarutse kubera ko bakubwiye ngo narwaye? Iyo umuhungu wanjye se yatakubwira ko narwaye wadenga mvaho ugerayo. Basi ni utu nari ndi kugukura. Wigira ibyo nkuraho, ugerayo mbese. Sema umva basi nyine mbwira Ese ukuri biza ari kubabara, hehe? basi mutumire imiti. Mutumye ubushera, yarambwiye ngo wamita kuvuga ko ushaka ubushera, nibwo nari mugutumiye. Wamaze kuvuga kubona ubwanguye, ikindi se washakaga ni iki? Ntiwanduhije nko turumburamo kiriya gihete? Wigeze unibuka ko nigeze nkujaburamo? Ayiwe, byihorere, rekera aho ngaho, genda ahubwo igirayo, urimo igirayo, iyo nafashe inkoni isaruma. Mama, oh. Igirayo mve inyuma, wagiye, wagiye. Mukundanye, kuki utagarutse ngo urebe uwo muntu? Nakubwiye ni Wasize? Kigali ntabwo dutungwa n'ibi byanyu, ngo mutungwa n'ibitoki n'iki n'amasambu ya ba sogokuru. Kigali dutungwa n'amafaranga twakoreye. Ese umuntu uri gutinya guhagarara imbere yanjye, ubu urabasha Urabasha gutwara umwana wawe? Ntabwo nyisi. Urabasha gutwara umwana wawe? Namutwara umwana we kuko ibiceri ndabifite, ariko kurwana byose ibyanjye ndabona usumbira nk'umuntu ushaka kurwana. Nizere ko uri wumvise ni Ikinyarwanda, nshaka umwana wanjye wenda wande Mutesi ajya. Harya yambwiye ko witwa nde? Banyita Mike. Mike we, mbabarira, nkwaye amahoro. Inzira yakuzanye urayizi, wongere ukubite ibirenge byawe usubireyo, mvire mu rugo, undekere umugore wanjye n'umwana wanjye. Kuko ibyo nacanyemo nabo we ntacyo uzi. Muri uri iyo ngiyo uri gusambana, uri mu ndaya, uri mu mayoga. Wishinja ibintu ntabwo wari uhari. Ibyo wari urimo byose, nafashe uyu musaraba uri iyo wari uri. Mesiye nubwo utanyibwiye, ndakeka twese turabana. Ndi umugabo wa Mutesi, ndi papa w'uriya mwana uri kwita uwawe. Ese umwana afite ba se babiri? Umwana ni uwanjye, umwana ariko ni uwanjye. Icyo wakora byose wenda no kuri wa uri mu rugo iwawe, wenda waza mu muhanda tukabiganira neza. Niba uri akagabo wongere ukandagire hano. Waje mu muhanda tukabiganira. Niba uri akagabo wongere ukandagire hano. Waza mu muhanda tukabiganira. Ngo iki? Wenda mu rugo we naguteye, waza mu muhanda. Ngo reka nze. Biza we, biza we, biza, renga mpaka kanjye bi. Ngakama. Bi, waje mwana wa bi. Ni njyewe ma. Ariko ma. Ese ma, Mutesi, umva nakubwiye ngo nkubwire. mve inyuma, ntabwo nakubwiye ngo mve inyuma. Ese ndagusiga Ese umeze inyuma. gutya mama? Mve inyuma, mve inyuma, mve inyuma, mve inyuma, ndijyana. Nimba biza adahari ndijyana, uracyahari. Ese ma, nagutwaye iki koko ku buryo udashaka ko nanakurwara? Ubundi bize mba nanamwiyamye, namubwiye ko ntakigushaka muri uru rugo. Ni agatenge wanzaniye, iyo mbabo y'umugabo wawe, ni agasukari ma. Ngo Bizi we! Umwana we! Ma! Bizi we! Mama! Mwareka nkwegure basi ujya Ariko wa mukobwa wagiye. Mute. Ma, byuka basi nkujyane mu nzu. Wimbyutsa mute, zana mu mwana wanjye. Bizi we! Mama, regura mama wa. Zana Bizi apfe ngeze. Wambabariye. Zana Bizi ndapfuye. Zana Bizi. Bizi we! Ariko se wapfuye wa mukobwa we. Wapfuye imbaraga ze. Mama.